yo WhatsApp Kigali Rwanda East West North and South ndetse na diaspora. Love you ninkwera n'amazi ngewe. Ayo sema ukora subscribe kuri Plan Vibe wallahi ntabwo uzigera urogerita kwa yuko nakubwiye ngo iyi niyo channel yonyine imwe rukumbi izakugezaho ibyishimo. Nkiri muri uyu mubiri nyifite abantu bankunda wallahi nzahora mbatamo umunsi ku munsi. Reka rero tumenye ngo ese agiye gukurikira hiki mbaza niki na wundi mbaza nede n'umusesenguzi aza sesengure atubwire uko ibintu bimeze. Murabize weekend ize habaye ibintu byinshi ntabwo yaduhereza nawe hari ibintu yatubikiye nk'umusesenguzi kamera ye ihorayo. Welcome brother, welcome to the show. How are you boy? Ewa nakuru ko byatari most welcome here. Bireme byatari kuri Plan Vibe. Utuza n'iki rero weekend yari tubikiki njye nimo niwe amazi cyangwa wanasanga n'icyo kinga Ryoherwa oya ryoherwa bara amazi kuko amazi yatavanywe agira byinshi byiza mu mubiri. So naba ngo turagarutse kuri Plan Vibe weekend ndashaka kumbwira ngo weekend weekend siriko champions league nyaka mazi nito nyara kuvuga ngo mbaza kuhera gutaka oya siriko za champions league tugaruke muri music industry hanyuma hari n'amakuru ko muri comment mujye mutugana n'amakuru mwaka cyane njye ikintu mu byo cy'iki dushaka tuzaribwe n'abantu dushaka tuzaribwe n'abantu ariko batatu nabo tubwira mu ariko nabako nimeze neza mbere ya twese kandi abashima kumeze neza abango ibariyo nko nuko akumva ngo indeba nuko akumva indeba y'ingaho imikino myinshi za PRF na Marina kenshi nanze igitego akayigarukana mu matara urumva nyine ngo ni ibintu bibiri ikeneye kwikosora yego iratsindwa APR rero nyuma yo kugarikirwa i Musanze sinzwe 3-2 yikosoye itikubita Marine ikirana kimwe kiba kivuyeho sigaje gukina ikindi kimwe aho nta kintu kirimo ubwo ni muri Rwanda Premier nagomba gusigareyo turi muri Rwanda Premier abarego dani umurego reyo bakubuye abayobozi bavati nabonye arutuntu bari mukurira uvuga Mariya yacu uriya mukobwa w'icyuki Mariya yacu ngo abayobozi bari Nyanza ngo nta nitako ngo nta n'umufupa nigeze mbona inka y'umwami nawe wayiriyeho mbaro mugeze ukuri ufone rero ukunda iya nka wayiriyeho nge nakubwiye nkunda rero ntabwo kuba nkunda ariko ngo buravuka ngo no mpamvu aho yajya hose turi ubunavutse ndi kinyewe wowe rero wasanga urubabyi ngo gasogi ntabwo mbiza shaka ni cyatemo amafaranga no bazafaza urubabyi narazifite nta amafaranga gasogi nzamufana ariko aho bura gasogi mini zikeni gasogi yes no ukingero no amafaranga kenisi rero ariko mwaje muneka munanje kundumba abagasogi zasabe mutabaruka anje mutabaruka hako mwazama ndi kufanga mwego kunanje ndumwaje nakura kwita utagizute cyangwa bari muzamfumba tubiri nzisiga yewe twaba tukuguze ubufanitizme umutima wawe nugomba kukwerekeza kuri yo twikomereza ya nibyo rero Rayon Sport hagati kunya kangahe ngo Rayon Sport ndumva igeze ku mwanya wa gatandatu amarema cyane ku mwanya wa gatandatu ntabwo imeze neza ira muri Sudani nabonye ikipe muri Sudani itwa El Merreikh yatsinze ikipe ya Kiyovu kuri Prince Stadium ibitego 2-0 uzi ko ikipe itozwa na Darkonovic ariko watozaga PRF mu mwaka washize uyu munsi rero we naba ko ikipe bayinenze
ngo ntago ifite imbaraga nk'izo Al Hilal Omdurman ifite bavuze ko ikipe yakutegura wa mugani wundi ibitego bibiri yari jikangatangwe byanaje mu minota ya nyuma bayi mirahunga ngo ibiki n'ibiki ubwumvikane bw'ibumbu by'ibihugu byombi ubwo nyana inze kizagenda nk'amapaki y'ibitego dukene bya bitego 7-8 kubitagadika shampiyona y'u Rwanda batuzigira kuri ara amakipe cyane twagiye twambuke rero turagiye rero tugeze muri Champions League byari ijoro ry'abagabo hari abantu twari kumwe mu kibandi induru zari zose ikipe yitwa Chelsea ifata Barcelona n'isuzuguye ibiriti n'undi munsi 3-0 yateye bitatu ibintu byabigoranye uwo bita Ronald Araujo yakoze ibara yihesheje ikarita y'umuhondo bwa mbere n'ubundi Araujo ariko nkaho bidahagije arongera akorera ikosa uwo bita Marc Cucurella batamuhereza ikarita y'umutuku ni Cucurella ariko ni Barcelona n'ubundi wabonaga ko nta kintu urumva gusa cyangwa uriya mukino nawe ukunze ni kuri Jules Koundé ndagushimiye niba uzumva ikinyarwanda Jules Koundé afungura amazamu ya Chelsea rwose avuga ati Chelsea reka mbaremere igitego yavuze ati amazamu arasa namwe ya Barcelona kakamanywe yasa kubita amakanu kagatsi abarirangije Barcelona mu bigaragara ariko iriya Chelsea yari ifite umugambi cyane ko Barcelona ifite agago kabi ko kubidatsindira ikipe ya Chelsea kuri Stamford Bridge habe nari ubwo rero nabirenze n'ubundi wenda kuri statistique uko zigaragaza ikipe bigaragaza ko Barcelona ikipe ifite umunsi ntago ari ikipe ihangana n'amakipe akomeye kuko yatsinzwe na Real Madrid muri El Clasico irongera itsindwa na Paris Saint-Germain yongeye itsindwa na Barca y'uyu munsi n'abakinnyi ifite bari kuri karite yizina nka Barcelona uyu munsi nabo wa mukingo no mpamvu mu kwa mbere bagomba gushaka amafaranga bakagura wa mukingo ni Lamine Yamal amagambo ye yari kumukoraho nagiye kurangira nka Neymar ubundi baravuga ngo la discipline c'est la clé de la vie urukumva discipline ni rwo rufunguzo rw'ubuzima iyo ujya ku mbuga nkoranyambaga ukiramanta ukavuga amagambo nkariya ubuhaya adversaire muzakina kukwiba uba wawurobye yarabikoze Daniel Cavajara amufata muri Real biramunanira Cucurella nawe yavuze ati ndakuzi muri ikipe y'igihugu ya Espagne turakinana bamuziritse Lamine Yamal aribura yatashye nk'umwana ariko nibyo mbo ubwo Barcelona inatakaza amahirwe yo kuzaba igomba kuzazamuka muri amakipe 8 meza ya mbere muri League Stage kubera yuko imaze gutsindwa kabiri inanganya rimwe wibuka ko yananganyije na Club Brugge 3-3 ariko wibuka ko Club Brugge gatsinda ikindi gitego wibuka ko nanone bari kagikura nyine wibuka ko nanone iri mu ntuza turacyari mu matsinda turi mu matsinda ariko ari amatsinda uzi neza ko amakipe 8 ya mbere itagenda abafana ba Barca oya ntago abakinege hari ibindi byo gukinirwa ariko ifite numva Barcelona mbo muri Kigali University byari byiza igitaramo cya Papa Cyangwe cyagenze neza mu by'ukuri navuga ko nkuko twabivuze ubwashize nanejejwe n'agashya kagaragaye ko umwana imyaka 4 bigisha ibintu by'ubudeyi muri make ubwo industry yo mu Rwanda imeze neza nta kibazo kirimo imeze neza kudeshapo kuri Papa Cyangwe imyaka 5 uriya mugabo urimo kwijyanye na Yesu uriya mugabo rero yakoze ibara harya amazina yavuze ko yitwa Benovi ariko hari izina ry'iri Kristo yavuze nibuka baruwa Yesu niba Yesu Nsengimana yiyo manse aravuga ngo ibintu ngo byo kuvuga ngo barambere yiminga ngo nigeranyije na Yesu Kristo ngo mwemera ngo ndi umuntu ngo wabatijwe bro ahanga kuri social media tuvuga ibintu mu by'ukuri binezeza imitima yacu uwo mukizwa yakanze nk'ubwire nje ndi umukizwa urukumva ibi ngibi tuba turimo mu by'ukuri navuga ko nukunezeza imitima yacu n'abafana bacu siko bimeze ariko icyitwa ijambo ry'Imana no mu buryo bw'umwuka ntago bizanamo imikino kuryo ushaka umwe ngo uri umuntu wemera Yesu Kristo afashe umusaraba wibambaho nkawe bagutambiriza igizingo cy'amahwa bakwambika rwa rubindi urangira ngo wibambiye abantu ngo ntago ngo wasuzugura umwami n'umukiza oya bya namakosa wisubiraho hari bidakinishwa iby'Imana ntago hazamo imikino babye Imana ngo n'ubundi biribwa n'arambirije arambiwe yambutse inyanja umusaraba Yesu yabambwe ufite icyo uvuze bro ntago ari gupfa ko ngo rero wabizanye mu oya watubambiwe uri Yesu uri Yesu w'Ikigali hanyuma indi nkuru nagenda nakubwiye niyo igitaramo cyabaye muri weekend yashize cya Kigali dutarame
konde ndabizi urayikunda yego sha za ndani zinavuga ko ushaka kuba ufite imizigo iri hanze icanye mu njyana ya gakondo yego sha gakondo re Kigali Gitarame weekend yashize ewa niyo nkuru ne nabuze uko nyibatangariza hari hanze benshi musinga ukora amateka muhigi uhiga harenga ngahozo aguru kuvuza ihembe kuko nanjye nazindutse bwangu yego sinzi none niba nanjye nkiri umva byaramenyekanye gakondo ni ibintu byanjye ni ibintu byawe byari neza rero Jules Sentore yarataramye Rutijori yarataramye ababyinnyi bagiye batandukanye mu buryo bwa gakondo barataramye mu masamba ewana byari neza cyane masamba ni bad boy masamba intore masamba ni bad boy wazamuye kwa masamba we tujye twemera kabisa masamba ura n'umujo bimaze iminsi ariko ugiye indirimbo akoze zitwa nyeganyega nyega ngava sukore yarayikoze ndanezerwa koko ariko benshi bahaye indabyo witwa Rutijoweri ewana ngo yari ikarazi induru ziravuga cyangwa se umwitera rumata umukunzi ni rumata yego ashaka kumata awe mu mata yego ndamuzi turamuzi yego byari byiza rero muri hariya muri Kigali byari ibintu byiza cyane nemeza cyo ni kimwe kuri Para Vibe ntago tuzabicisha irungu kandi ibiganiro byacu nakagaruka umunsi kundi Dani gikomeza dushakira amakuru zo ndahari cyerekana babire bari babiri cyerekana byutse wa ubu tugiye gutangira kujya dukoresha bato kabisa bato tuzana umuntu ufite uko yumva umupira tuzana umuntu ufite uko yumva umupira abantu babiri mbahagaramo hagati babaha amakuru we hanyuma Kitoko yongeye kwishimira ko azaboneka mu gitaramo cya Davido kizakwa itariki 5 z'ukwezi tugiye gutangira kwa 12 yego azari kumwe na Riderman ndetse n'undi muhanzi umwe witwa Ariel Ways n'abandi rero azabavuye muri rabo yavuyeyo ubu yaraje mu byukuri nawe azabani muri icyo gitaramo Kitoko wavuze ko yishimira gukorana n'umuhanzi witwa Davido umuhanzi nari imijyana Afrobeat n'umunyanigeria Davido yanatangaje ko u Rwanda ari mu kimwe mu bihugu bifite ibikorwa remezo by'umwihariko by'imyidagaduro kurenza no mu gihugu cyane zirakomoka biratangaje izo ni indabyo kugeza itatu cy'u Rwanda inkoma amashyi y'igihugu sikaye tu nabo yakoze impanuka cyanganye no kwitwa gukunda ihangana baza kumera neza ewa ni impanuka nyine bibaho kugongwa no kugunga birashoboka ihangane ya nakina mbere maximum respect yo wese mukwana natwe Dani mumukena mumumbwira hanyuma ibintu byose hano tugenda mujye muri comment ntabwo twabarambira rero ariko no tubizamura nzamura gace nirinda amagi atara amanyarwanda ubundi ibindi byose Imana ibidana umugisha twagiye we love you